ahubwo ariko Nzovu ko twageze hano cano yitwa ngo iki Abenshi muzi abanyarwenya harimo Yakamwana na Nzovu nk'abagabo banditse izina mu gutanga ibyishimo ku bantu batari bake binyuze mu gutera urwenya no gutebya. Ariko none si benshi bazi ubuzima bwa nyabwo aba bagabo bombi babayemo. Nubwo rwose bakunze kugaragara ku mbuga nkoranyambaga bagaruka gake ku buzima bwabo. Ndetse kandi si benshi babaza amazina yabo nyakuri n'ibindi byerekeye ku buzima bwabo babayemo ngo babikubwire. Ushobora kuba utekereza ko igikundiro abagabo bafite cyabagize abahirwe, ariko siko bimeze. Muri iki kiganiro ngiye kukubwira byinshi utaruzi kuri aba bagabo bombi byiganjemo ubuzima busharire babayemo kuva mu myaka myinshi ishize binjiye mu ruganda rw'imyidagaduro ariko ntibahorwe nabyo. Kora subscribe kugira ngo tuzongere gucika n'ibiganiro byacu byiza kandi tubategura umunsi ku munsi. Ngiye wumva nitwa Dore 12 nguhaye ikaze. Ku itariki ya 20 Gashyantare 2025 ni umunsi w'amateka, umunsi w'ibyishimo, umunsi utazapfa kwibagirana mu mitima y'abakunzi b'ibitaramo by'urwenya bya Jenny's Comedy. Yakamwana na Nzovu bakoze ibitangaza bitigeze gukorwa n'undi muntu uwo ari we wese cyangwa itsinda ry'abantu iryo ari ryo ryose ryaba ryaragerageze gususurutsa abakunzi ba Jenny's Comedy Show. Dore ko hari n'abapanga kuva mu bihugu by'abaturanyi nk'u Burundi bagamije kuza kwirebera Nzovu na Yakamwana. Muri iki gitaramo kandi Yakamwana na Nzovu beretswe urukundo rudasanzwe n'abakunzi b'urwenya aho babahaye amafaranga ndetse n'abahanzi bakomeye nka Ibindi na Neo Bosco babahaye impano z'amatelefoni. Ibi rero ngo ni igihamya gikomeye gishimangirwa n'igikundiro bafite, bityo ngo na Big Arena yuzwa n'abahanzi mbarwa Nzovu na Yakamwana bashobora kuyuzuza. Ushobora kuba utekereza ko igikundiro abagabo bafite cyabagize abaherwe, ariko siko bimeze. Ndamutse mvuze ko ari bo banyarwenya babayeho nabi mu buzima bugoye sinaba mbeshye. Kuko ubwabo bakunze kwivugira ko mu buzima bwabo barangwa no kwinywera agacupa no gukunda abagore cyangwa se abakobwa bicuruza abo baba bita indangamirwa. Wumvise ijambo kubomora ndakeka ritaba rishya mu matwi yawe, ndetse sishidikanya ko amasura y'ibyamare byamaze kwigarurira benshi muri iyi minsi ari ahita kuza mu bitekerezo. Ndahera kuri Buhizi Venuste wamenyekaye cyane nka Nzovu muri filime yagaragayemo bwa mbere yitwa Haranira Kubaho. Amateka avuga ko Nzovu yavutse mu 1973, byumvikanye neza ko kugeza kuri ubu afite imyaka 52 y'amavuko. Nzovu umwuga wo gukina filimi ntiwigize umuhira habe na gato, ko kuva yakinjira muri uyu mwuga wo gukina filimi kugeza ku munsi wa none bisa naho ntacyo byamugejejeho ugereranyije n'abo batangiranye. Yabaye mu bice bitandukanye by'umujyi wa Kigali, cyane cyane mu gace bita Sodoma gaherereye i Gikondo mu karere ka Kicukiro mu murenge wa Niboye, agace akunda kugarukaho cyane avuga ko ariho abona abakobwa bakora umwuga wo kwicuruza mu buryo bumworoheye. Gasore Pacifique uyu nta wundi ni Yakamwana. Yamenyekanye cyane mu biganiro by'imyidagaduro byuzuyemo urwenya rwinshi ku buryo navuga ko nawe ari umwe mu bakomedi u Rwanda rufite. Yavutse mu 1987, avukira mu gihugu cya Kongo mu bwoko bw'Abakongomani bavuga Ikinyarwanda, aho yanabaye mu mutwe w'inyeshyamba za CNDP bataritwaye mu 23. Nyuma rero yaje kugera mu Rwanda nk'impunzi nyuma y'imirwano yabayeho hagati ya CNDP na leta ya Kongo, aho Yakamwana yanarasiye muri iyi mirwano nk'umusirikare wahaniraga uburenganzira bw'abanyekongo bavuga Ikinyarwanda, bikamuviramo gukomereka ukuguru kw'ibumoso. Mu Gushyingo 2023 yatawe muri yombi akurikiranyweho icyaha cyo gukomeretsa umuntu ku bushake, ariko nyuma y'igihe gito aza kurekurwa. Nyuma y'amezi make ku itariki ya 31 Ukwakira 2024 yongeye gufatwa akurikiranyweho ibyaha birimo gushyira ahagaragara amashusho yerekeranye n'imikoreshereze y'ibitsina hakoreshejwe mudasobwa, gukora ibiterasoni mu ruhame no gutukana mu ruhame. Ubundi yahoze akina filime, akaba yaramenyekanye cyane ubwo yakinanaga na Asia banabanaga. Gusa uyu Asia akaba yibereye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, mu gihe Nzovu we ari umwe mu barambye mu mwuga wo gukina filime nyarwanda. Igihe yakinanaga na Asia yitayeho mu buryo bushoboka bwose, ndetse no mu biganiro byinshi akunze gukora yemeza ko arwaruka kubaho mu buzima bwiza. Kandi n'abamubona mu buzima bwa buri munsi bemeza ko aricyo gihe yarabayeho neza. Ku rundi ruhande, Nzovu yatangiye gukina filimi bitewe n'ibyo yatangira gutanga amafaranga cyane nk'uko ubu bimeze,
abenshi muramwibuka muri filime za mbere agaragayemo nko mu yo bitaga Haranira Kubaho na Zirara Zishya, aho ngo bosi wabo yabahembaga yabanje kugurisha amasede. Filime Nzovu yaheruka kugaragaramo ni iyitwa Metro Nzovu. Ngiyi filime ikaba itabashije gukomeza, ibintu byatumye amikoro akomeza kuba incana yikize kuri uyu mugabo Buhizi Venus cyangwa se Nzovu. Kugeza aka kanya rero Nzovu na Yakamwana ni ibyamamare mu Rwanda bidafite aho gutura, ahubwo bo basomeye icupa niho basinzirira cyangwa se bakaharara. Dore ko bakora ariko inyishyu ikaba icupa n'ibiryo cyangwa se bagahabwa udufaranga duke tw'inyicana yikize. Nzovu ufite umugore n'abana 4 ntabwo agishobora kubitaho, nubwo abana aho bari babwiwe ko papa wabo ari umwe mu bakunzwe aha mu Rwanda, kandi bamwe muri abo ngabo bakuze bakaba babyibonera. Nzovu yaretse gusura umuryango we yataye mu myaka itambutse, aho avuga ko byatewe n'imico mibi yaje yiyongera ku bukene hanyuma bigahumira ku mirari. None se ni gute Nzovu na Yakamwana bavunika mu nyungu z'abandi? Imbuga za YouTube aba bagabo bakorera ibiganiro byinjiriza ba nyiriza imbuga, kabone nubwo baba bishyurwa, bo bishyurwa urusenda ugereranyijwe n'inyungu ziva muri ibi biganiro batanga. Urubuga rwa YouTube rufite uburyo butatu binjirizamo amafaranga, ahanini bivuye ku biganiro byakoreweho. Wewe ushobora kuba udasobanukirwa ubwo buryo butatu binjirizamo amafaranga. Ushobora kubyumva muri ubu buryo: nuko iyo igihangano cyangwa se video kuri YouTube cyarebwe n'abantu 1000 bo mu bihugu YouTube ikoreramo, byibuze nyiri igihangano yinjiza yagera ku madolari 18, ubwo narenga 24,000 by'amafaranga y'u Rwanda. Byibuze mu biganiro 10 Yakana Nzovu bakora mu cyumweru birebwa n'abantu batari munsi y'500 kuzamura. Ubwo muri ibi biganiro byose birebwa n'abantu 100 bari mu bihugu bikorana na YouTube bakwinjiza amadolari 800. Ubwo urabyumva harimo agera kuri miliyoni 2 kuzamura. Nyuma yo gukora akazi gashobora kwinjiza miliyoni 2 mu cyumweru kimwe, Yakana Nzovu barongera bagasura mu buzima bwo kuba mu tubari no gutaha mu ngo z'indaya. Dore ko maginga Yakana ahantu afite ho guhendeka umusaya na Nzovu bahorana akaba atazi yaba, ahubwo iyo mubajije avuga ngo iyo ushaka Yaka umuhamagara mu kabaya yasindiyemo. Yakana Nzovu nabo ubwabo ntibashobotse, nubwo ariko badahembwa ibingana n'ibyo bakoze, ariko aba bagabo nabo ubwabo ngo ntibashobotse kubera ubusinzi n'indi mico itari myiza. Ibi ngo byanabujije Yakamwana amahirwe yo kujya gutura muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho byatumye wamurebereraga Asia amusiga mu Rwanda, hanyuma ntiyongere gushobora kwiyitaho no gufata umwanzuro ukwiye. Nzovu nawe ngo ni umugabo w'umugore n'abana, ariko akaba yarabataye, aho avuga ko mbere ngo byari ubushobozi buke no gusinda, ariko nyuma yaje gufata inzira ngo yo kugana indangamirwa kuruta gufata umugore we no kurera abana nk'uko bahora babimushinza. Ibi byose rero bigaruka ku kintu cyo gutungwa n'inzoga gusa, aho benshi bamaze kubona ko arizo ntege nke zabo, bityo bakaba babigenderaho babashuka kugira ngo bakoreshe icyo bifuza. Nzovu ufite urugo n'abana 4 ntacyo afashwa cyangwa ngo agirwe inama y'uburyo yafasha umuryango we, ndetse yewe na Yakamwana ufite uburwayi bw'akaguru ntacyo afashwa mu buryo bwo kuba yabona ubuvuzi cyangwa se aho kuba n'ikimutunga. None se amaherezo ya Nzovu na Yakamwana ni ayahe? Haciyeho igihe gito ku rubuga rwa X hakusanyijwe amafaranga yo gufasha Yaka kujya kureba muganga wo mu mutwe no gushaka uko abaho. Nyamara nyuma yo gukusanya amafaranga ubuzima ni bwa bundi. Mu gihe Yakana Nzovu batari babona umujyanama wo kubahwitura no kumenya uko yabigira umushinga wo kubyaza amahirwe bafite, nta kabuza Yakamwana Nzovu bazakomeza kuvunikira abandi kandi babayeho mu buzima butari bwiza. Nzovu na Yakamwana baramutse bafunguye YouTube channel yabo bwite, nta kabuza mu gihe gito yawe maze kubagira abaherwe, ariko bakunda kwigira hari cyane gabura. Ngayo nguko rero ngayo amateka y'ubuzima bugoye Nzovu na Yakamwana bakomeje kwiberamo nyuma y'igihe kitari gito bakora, ariko bakaguma aho bahoze. Uyu nawo umusozo w'ikiganiro cyacu cy'uyu munsi, mushimira kuba babanye natwe, nawo ubutaha Imana ibarinde.